Guhinga. Ahubwo noneho mama, kankubwire, banza uceceke we, banza uzibe izo Dore mvugo amaso zawe uko ameze, ntazi. n'imibare Reka wawe. mbanze nkubwire, niba hari ikintu ndambiwe, kurarana nawe muri iyi nzu, ntabwo ibyo Wasohotse. byose. Kirakunyarira. Wasohotse Uzi mukagenda. ibitabara yaranywa, uzi ukuntu anuka, wagira ni akamura. Hewe. You motherfucker was the shit motherfucker. Karabaye. Kuraburiza. Fata isuka tugende. Guhinga. Ariko kanakuze naruha, njye njya guhinga, njye njya gusenya, intumbi ziryamye zaraye ziriye. Umva, reka nture nk'imbona na zirangegera. Kasongo, ye. Zagiye zirahena. Mumbali nanga. Reka ndajye nazo. Mugi uracaryamye? Igihe nagendeye nkahura n'inkwi nkazitashya nkazizana saa 2 zikagera saa 3 zo uraryamye cyangwa urahenda ushaka kubyuka? Umva, reka nze nkwicire amasuka sha, ntabwo muba mwari niko igihe nisange ku Sister, mereza mishutu tugufwa kari. Niko, ariko we ubundi muba mwanyweye ibiki? Reka mbabaze. Gatondo tubyukire kwezi. Saa 4 mugihennye, wumva imisozi umva nkubwiye. Njya guhinga. Ni impamo y'Imana, iriya migozi iri mu kabande igomba kugenda ikabagarwa. Ntabwo ndetse ntabwo nahinga. nkatera na Mbere ziriya wapi soya, ntabwo buriya nahinga. tugenda Barakubeshya, urangurira ifege. Ngwiki? Ifege. Igifebu. Meri. Njya kwica amasuka. Nta kintu. Aya mafebe ujye kuyarira ayo Oya, mafebe ugenda. ntabwo Ahubwo se mwana, Reka bitewe wice wowe amasuka. wajya utuza. Sister, mereza mereza. Mwana, jya wubaha mukecuru. Nakuraburiza, nakuraburiza. Kandi wa mwana we, reka genyero nkubwire. ndasanga izo genyero ndasanga utazitse nangatana nabikurereka man. Ako noneho. Unyigisha kubaha Meri. Akumiro nimbwije mu kibo cyo kwa Tereza koko niko yemwa. Umva noneho imiganda bazanye, twebwe tuhita tuvuga wasilenge wa mahudu wa zo zo. Mu izina rya Yesu, noneho turapfuye, turashize. Icyabona ukuntu kangana gutya yagira ngo ni n'akana keza. Kandi ndakuraburiza, nuzinyuzurizeho, nuzinyuzurizeho nagutsinda muri aka kabudu kari. Ahubwo njye ndaza kubwira Meri sinzongere kurarana nawe wakantu. Noneho Karara kanywa ibitabi. Urapfira mu nzu ibitabi, ntabwo ari uko bazita mani buru njiga. Simundebera, simundebera. Eh. Ubu nanjye ngo mvukana n'umuntu ye, ngo mfite umuntu mvukana nawe, mundebere ni ukuri. Umunsi nzazikaye nkahita mutsinda mu nzu nkaguca. Ego. N'inshuti mani, yewe. Are. Nabikwereka. Noneho ukuntu uba wigagaje wibyimbije, wagira ngo ufite imbaraga ye. Naguterura nkaguta inyuma ya Huye kari, urumva? Uyu munsi nubona uriye muri uru rugo noneho utakoze. Ingegera ziba ziri kuza guhinga, njye mugi umva nkubwiye. Fata isuka. Fata isuka. Fata isuka. Iki ni igiki? Umva. Fata isuka. Fata isuka ujya guhinga. Iyi ni ikigasi. None fatwa ugahingisha iki? Umva. Nkweke kamani, wapi. Fata ugiye guhinga. Ntabwo nyizi iki ngiki mani, urumva? Fata iyi ngiyi se noneho basi. Wapi, wapi, ntabwo njyewe nahinga. Enda njye ndajya ntabira, nawe ujye kurura itaka. Bwira umuviye mujyane guhinga, njyewe ntabwo ibyo bindeba. Ariko ibi ni ibiki? Njyewe ntabwo Ntabwo wari wangaswe? Mbere utongera kunkora iki. Ntabwo wangaswe? Cyangwa wala. Ntabwo wangaswe? Si amaso yatunutse abantu. Bagatwa ni ibiki? Waraye wangaswe, wateganze, uragenda ujya mu rurara usuragura imisozi, yenda guca amashuka ngo ntujya guhinga. Ahubwo noneho mama, kankubwire, banza uceceke we, banza uzibe izo Dore mvugo amaso zawe uko ameze, ntazi. n'imibarura Reka we. mbanze nkubwire, niba hari ikintu ndambiwe, kurarana nawe muri iyi nzu, ntabwo ibyo Wasohotse. Kirakunyarira. Wasohotse Uzi mukagenda. ibitabara yaranywa, Reka da. uzi ukuntu anuka, wagira ni akamura. Kura hewe. You motherfucker was the shit motherfucker. Chore. Karabaye. Umva nkubwire. Kuraburiza. Fata isuka tugende. Jya guhinga. Urabizi. Sister, jyana kubujije kunkoraho. Jyana tata. Iki kintu reka maze kubwira. Urumva? Urashaka gufungwa ungana gutyo? Nafunzwe se natenze nkutamika nkurya roho mani. Reka da. Nuko Ye? icyambabaza nuko natakibonera yakaciga. Reka nkubaze. Urumva? Uyu ni umuntu Iki? wabaye igini ryari? Uyu mwana. Uri igini? Yemwa. Ikindi what Uzi the fuck? abadayimoni bangana gutyo? Ikindi what the fuck? Yego mana, niko. Reba wagira umuri mu maso ariko. Wari kurikireba. Urumogi. Ende guhinga ugahingisha igiti yaguhingisha Ntabwo cyo. nongera kurarana nawe. Utasongera. Nzanone kwa urya numara kurya. Akakiga. Niko. Akakiga. Ariko nkubwire, ejo ko narebye nkasanga mu giti umuntu uza mufuka w'ibishyimbo. Ibishyimbo byaradashwe, ukambwira ko uteka ibiro bingahe cyangwa nabigurisha we? Uzi ko urumogi Uzanyemo ibishyimbo, ibishyimbo ni ibishyimbo. Ibishyimbo. Ari we yabimaze. Njyewe Ubigura urumogi. Njyewe ibishyimbo. Umva nkubwire. None urumogi anywa arukuraho. Urukurahe? Urumogi ni ibiki? Ni akagiga. Ubwo bayoboke utarunywa. Akagiga. Ngo agaki? Ako kagiga se ugakura? Akagiga. Akagiga. Ngo akagiga wakareka gakubita ku gikanu byagezeho ka. Mama, nkubwire. Ndebera none, ndebera. Mama. Mama, nkubwire we. Mama. Nta bayobozi bahari we. Mama, uzi kunywa amayirungi? Nzamufungisha uyibone. Izi boro zawe ziranuka ibibi cyane. Uretse utaratamo ikindi kijambo bite nkwereka ka. Uragiye kunyereka ibiki? Mama. Icyo nicyo uzanye. Turebe aka kantu. Ako ni agaki? Ni agacumi ngunduramuzi. Yewe, data Yakubitaga we. isuka mu musozi rimwe Umva. ikagishira. Nkuzaniye Reka inkoni. nkubwire. Ahubwo se iyi ngunzu wayikubita nti? Reka nkubwire, umusaza ibintu arabizi. Ntabyo azi. Urareba, reba ukuntu ndi umukecuru ungana, urebe ukuntu uswa ngana. None wowe we umva ibyo ubakubwira n'ibyo urakuyahurisha. Reka fata isuka, fata n'amatako. Yewe, akagira icyo guhinga se Umva musega, ujya guhinga. Urangaburira. Icara hano kwanza, icara hano kandi wigize Urangaburira. Muranankubise. Ni kwangegera we. Ko wagira ngo ni we mu Siko Ariko mama, akantu kanjye mama, nagatayemo kamubwire. nagisosize. Ubundi uyu ubundi kino Mutazananyicaye. Oya mama, utamwica, utamwica, utamwica. Byari ikiwe. Utamwica, utamwica, mureke utamwica. Ahubwo umva nkubwire, umva nkubwire. Iki byari ikiwe. Kankubwire mama. Iki byari ikiwe. Kankwereke, umva nkubwire. Ikina byaye we. Wamuhamagara abayobozi bakamujyana hahandi bajyana abana b'inzererezi. Urabona uyu mwana atanywa atineye. Ubu iki kintu najya kugima ngo ngibe ibiryo, umusaza akaza nta ngo ni ikiryo, ngo ni icyana. Dore ukuntu cyo cyarabaye we. Niko unywa ibiki? Abayobozi si. Unywa ibiki nyuma? Unywa ibiki we? Umujyane, umuhamagarire bamujyane. Mama, mureke utamukubita akakugwa mu Reba umusaza we. Ubundi papa ari he? Yagiye mu kabande, agiye kureba umushumba waruragiye inka ngo nawe yonesheje. Bajya kwanesha akazana umushumba utari wangegera we. Mama, gereka nkubwire. Umva musiga. Ugize amahirwe. Umva ko abantu bavugana n'abandi yesi mvugana nawe. Barakubeshye. Wari uzi ko icyana nk'icyo wakiniga, ukakiniga ugashyira mu shiti kwacishijwe no muri wese. Watupfaga kuniga mama. Nyumvira we, nyumvira we. Ariko mama, Dore za mayirungi. uzi ibintu ararana. Dore za mayirungi. Nyumvira we, nyumvira we. Dore za mayirungi. Iki kintu we, ariko urabizi ni uko nabyariye kwa muganga. Mama, uzi ko ndi bwogeho? Ndimo ndeba. Unuka amacandwe si? Iki kintu ntabwo cyagiye mu umubyeyi nda wa yanjye. kicucu. Cyangwa baranguraniye we, abaganga baranguraniye. Ine. Abaganga baranguraniye bampa icyana kitari icyanjye. Ubu ikintu Ngaho cyakibyaye ndebe. we. Ubu nicyo cyakibyaye iki Ndi ngiki. kubyumva. Ubu narakubyaye we. Ubu ntabwo uri kumva yemwe aho Ubu wahereye. narakubyaye we, ego wa kintu we. Kubyara. Ayiwe, ayiwe, kabyagize. Katari muzima. Ubu nakubyaye we. Ntabwo ari muzima. Uri umwana uri igiki? Mwihorere. Wagira ngo ni ibicyawe wari ngo byitwa Bya ngo we. tineri ngaho ibimogi, ibintu birara binuka nk'agahuyu. Dore uko ameze. Cyapfuye. Naragowe njye, urarana nawe naragowe. We. Aho ureba aho imbaragasa zirirwa We. zintondagira. Dore reba. We. Ma, reba, uzi imbaragasa afite mba namukuye. Nzajya nzakurya roho one day, nzahita kurya. Uzandya roho. Urumva mpite. Usibye kukwihorera n'ikinyabupfura cyinshi ngira we wandetse. Umusakuza muri mu. Papa, iki cyana cyawe cyarananiranye. Kiviye kijombeho, kijombeho. Ako vi uzi ko Uba bati 300,000. Bashe 300 ziriya nka utari hano sinkawe waziragiye. Nawe uranciriye. Uzi ko uzisangira na mama mwese mu Inki yo kumusangira inki. Sinzi boro munukama. Iki kintu. Izo musangira ni inki mukecuru? Ndabizi, wari ubashe uzi ibintu kuvuga, ruravugishwa. Dore ntirwumva, rwapfuye nabi. Barara hamwe. Iki kintu kigira mu gihanga hazima, hano harimo ibivumvu. Umva. Iki gitwa kirimo Utwageranye nta ibivumvu. kintu kirimo rwose. Aha harimo ibivumvu. Murafatanyije, murafatanyije, urumva? Uyu muntu w'imbogo. Ubundi waretse nka Umva. kiraswa Rwacana. kiraswa Sister, ngutume n'icyapfuye. ngutume njyewe utu. Untume iki? Ngera kugitumira Mwese nase muhite baterura, urumva? Untume iki? Ka kantu nyine kanjye, urumva? Agaki. Ahubwo papa, kankubwire, usanze nahoze mbibwira mama, araranywa amatabi, ntiwamenya niba ari amatabi, ntiwamenya niba ari urumogi, ntiwamenya niba ari umunuko yahe. Iyi nzu iba yanutse wagira ni wese. Imbaragasa yuzuye, ndabizi, imbaragasa yuzuye. Afite kwishima ahangaha rero. Dore imisaya. Njye nababujije kuvuga itabi akajiga, bakita akajiga. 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 Akajiga mugi. Urambaza. Nta mpamvu Ntabwo yo ari uko kujya. basigaye Nta mpamvu. banyita jita. Zana Wowe bakubuye. Wahise ukagenda. Jita. Fata ujya guhinga ariko we. Umva. Ntabwo Fata najya. ujya guhinga. Ihute, genda jya mu Yari ujya guhinga se cyangwa se. Uzajya uryamye muri iyi nzu. Ihute. Umva. Jya guhinga cyangwa se ugende wifuza kubaka urwawe nabyo bimenye. Yaraboneye muri uru rugo. Genda jya mu murima. Ihute. Tugende ariko ubundi kubyara. Uretse mucaca abantu batazavamo nk'akadage, uretse ariko muze, Ariko bitewe- uretse baze nkubitemo ako bita agapoke, agapoke, agapoke. Reka shyira muri ubwo busabe bw'ubutendagaza. Yego dore iyo ngendo. Cyangwa ujya guhinga tera agahengesho cyo. Dore uko kigenda nk'abakiringaniye. Umukecuru aca akunda. Tugenda ujya guhinga ariko gahengesho Noneho cyo. viye twamusize. Nzaba ntureka urara wagatwa wagatwa ubinya. Aye tugende. Okwakeye ngicyo. Wagiye. Wagira ngo kirwaye rubajya impande. Umva nkubwire genda ujye guhinga gahengesho cyo. Nzajya ntunekwa ntunekwa ugahamye. Aho watacyari kimeze nk'igifite amabyibuho mu nto zo mu bapana. Uyu ushaka kunkatasa. Shaha ngaha. Shaha ngaha. Shaha ngaha tugiye. Dore umusaza gaga. Ariko muhe ikivi cye, mushyire mu kivi, mushyire mu kivi aho ngaho. Sako abantu yagudaheruka kurya. Ndajya gucuma. Isuka bahiga bahiga. Oya, mukecuru dore ni gutya, ni gutya, ni gutya. Isuka barayigarika. Wapi nabimenye ni gutya. Ahubwo wajya umenya ko uzi kwangatwa. Kurya kurusha isiha. Ukarangiza cyangwa kurusha ifuku. Inosho kabisa. Urumva? Inosho. Nana ariko kumomoza ariko ubundi buriya. Urumva? Kandi Warabye kuninda inda yakunaniye ubyukira mu Kwita isuka. ikaza. Ndakumomo. Tega ugahiga icyo. Dore ya mayirungi ndagaza. Ntabwo ushobora guhinga. Ah mukecuru ndagutanga, muganda ndagutanga mite nkuraburi. Urahiga utabakigira. Mukecuru nabimenye ni gutya, ni gutya. Ase mukecuru wambabariye. Darusha, darusha. Gurira Ugize mayirungi. ute? Urabirambiwe. Kubera iki? Ubu se njyane nawe ufite imbaraga Nagusabye nyinshi. akajiga mite mpinga Ubu Kigali yose. akajiga? Akajiga? Mukecuru njyewe uri kuntera satani. Ariko ako kajiga wagiye abapolisi bakagufata bakagukubita ubundi bakakudenda Widaburisha gahinga hinga. Nushaka kajiga se? Gahingisha igiti. Hinga. Hinga. Dore be ibi nibyo wankwereyeho se? Higa. Ni wabishyize aha ngaha. Njyewe ibyuma se. Ibyo bita za bazoka. Ubwo iki? Bayoka? Bazoka. Unywa inzoka koko. Duhinga. Niyo mpamvu zakugiye mu maso n'umubiri ukaba warakanutse warabaye gutya. Usibye Ariko se hinga. Yenda yaguhingisha icumu. Ngiye kukuraburiza. Undaburiza ibiki? Ariko kudahiga ko mbona uko mbona. Twagiye. Yampaye. Kugarika isuka we. Ngaho. Ubusanzwe hari ibintu ugomba gucota ntabwo buri. Kandi tugurane niza ko niza. Akajyana akayiko k'abashinwa ndagaho. Dore ukuntu kameze do. Ariko se uranyereka ibiki uhinga cyangwa uroreye? Wakarisha do. Ngaho. Tore, cyokora uraje. Hinga vuba twikunda. Hinga vuba dutahe. Ari wowe urimo no kuca Ngiye n'intege. kuguharurira nyine wowe tutu. Neza ko umuntu uca intege urimo urahinga, urahingishwa, uragira ibiki? Byakuyobeye. Reka mpige nitangire ngiye buriya nkumbuye akajiga buriya ndumva takiyanyishe. Takiyanyishe byatanje. Ingagi? Taki. Tacyakwishe? Hinga vuba dutahe ariko mukecuru. Ibijumba byari mu isafuriya ntabwo wabimaze. Waze kudaburiza. Ibijumba byari mu isafuriya ntabwo washa ubimaze. Hari undebe. Ubu se ubwo bizoroha we. Ubwo bizoroha. Yarajya kwangara agatsinda. Urakagenda aho wanzwe. Amasuku urataye uragiye uraza wangatwa ngo ndaheshije. Mwene habe kararanyemeje. Nange se hano ngo nange njya guhinga. Aho wenda avunikira iki? Tugora iki imbobo nkira yigize ngwahe ku musozi. Reka nitahe niruhukire. Ndabona iza kwangatwa yoka. Yoka nyamabuye.